Tukajya mu mariri yacu tukiryamira, ariko ingabo z'igihugu ntiziryama, polisi y'igihugu ntiryama. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen. Kubera yuko bazi neza yuko bashinzwe umutekano w'abaturage, ntabwo basinzira nkatwe. Tujya mu mariri yacu tukarya, tukanywa, tugasinzira. Bakarara bahagaze, bakarara bari maso, bakarara basimburanwa. Turababona ku mihanda iyo ducaho twirukanka, dusiganwa n'amasaha, dutaha mu mago yacu. Ariko bakundwa, mugira ngo bariya abantu bo ntabwo bagira amago? Mugira ngo bariya abantu bo ntabwo bagira aho bataha? Bamenyereje ururimi rwabo kuvuga ibinyoma, bahora birushya bakora ibibi. Bamenyereje ururimi rwabo kuvuga ibinyoma, bibatera guhora bishuka, bavuga ibibi, bakora ibyangwa n'amaso y'Imana. Ariko bene da, ubu muratekereza yuko bitadukwiye kugira ngo turi mu gihe cyo kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, tukayoborwa n'ijambo ry'Imana irigufashije, ukarifashisha abandi, nawe abandi bafashije bafashijwe bakagufasha, bagafasha n'abandi? Tuve mu binyoma bya Satani. Urugo rwawe warutuje mu buriganya, mwene data. Nubwo ureba wabyise gukomera, warabeshye, uriba, urariganya, urarundanya, wubaka amazu akomeye, ugura imodoka zikomeye, ugenda ingendo zinyuranye, yewe uramamaye, nibyo koko, ariko rushinze ku buriganya. Haleluya! Amen. Urugo rwubakiye ku buriganya, umugore wamushakiye mu buriganya, abantu babyariye mu buriganya, ubabyariye mu bujura. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ubabyariye mu bwicanyi, ubabyariye mu bugome, ubabyariye mu ishyari. Urugo warushinze ku buriganya, uzakizwa n'iki, mwene data? Uburiganya nibwo bubatera kwanga kumenya, ntabwo ari ikindi, kuko urashaka kwiba, urashaka gusambana, urashaka kujya mu butinganyi, urashaka kujya mu bujura, urashaka kwiba, ntabwo ushaka kumenya ukuri. Si uko utabizi yuko ukuri guhari, ahubwo dayimoni ukurimo ntakwemerera, kandi ugishaka kwiba, kandi ugishaka gukora ibyangwa n'amaso y'Imana, kandi ugishaka kuriganya. Urabyirengagiza ariko urabizi. Ariko umenye neza yuko cya gisirikare wandikiwe, uwakikwandikiye we ntabwo abyirengagije, ari maso. Maneko zikuriho, ibyo mujye mwicara nabyo mubizi, zibariho, ntabwo ziri kure yanyu, zirabacunga. Maneko ziri hafi yanyu aho ngaho. Niko Uwiteka Imana ya Isiraheli bivuga. Nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo avuga atya ati: "Nzabashongesha mbagerageze. Ukundi nagira aba bantu banjye bananiranye ni ukuhe? Mwokagira Imana mwe, ukundi nabagirira ni ukuhe? Ko nabagerageje nkabagirira neza, ko nabagerageje nkabaha ubugingo, ibyo bakaba batabyemeye, ukundi nabagenza ni ukuhe?" Uwiteka icyo nicyo ashigaje kugukorera. Niba wumva utemera kuba mu mahame y'igisirikare winjiyemo, icyo nicyo gisigaye kugukorerwa, ni ukugushongesha ukageragezwa, kuko ngo nta kindi Uwiteka afite ubu yagukorera. Mbese ibyo bakundwa, ntabwo ibyo nzabibahanira? Uwo ni Uwiteka Imana ibivuga. Ariko ubwo uratekereza yuko wahagaze ku gatuti, ukavuga ubutumwa bwiza, ukabwiriza abantu ijambo ry'Imana, ukabihanisha, ukabapfukamisha, ukabarambikaho ibiganza, ukabasengera, ukabatuza Kirisito ko ari umwami, ha umunsi umwe, uwundi ukabapfukamisha, ukabatema, ukabacagagura amajosi, ukabahenangura, ukabakorera ibyamfura mbi. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya! Uwundi munsi urabapfukamisha, urabasengeye, urababwirije, uwundi babafatiye mu nsengero mwasambanye. Ariko Mana yanjye! Turabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Ndashima Imana igira neza yuko yarinze ubugingo bwacu, tukaba dushobojwe nayo kuba tugeze hano igitondo cy'uyu munsi, kandi tunabashimira namwe abadukurikira, abaduhamagara, abatwandikira, abadusabira umugisha. Mwese turabashimiye mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Imana y'Isiraheli ibahe umugisha cyane kandi ikomeze ibambike imbaraga, dukomerere mu Mwami wacu kugira ngo tuzarangize urugendo neza. Kuba iyo uri ukiri mu rugendo ugenda, uba utekereza yuko ushobora guhura n'ibintu bitandukanye. Icy'ingenzi rero ni uguhora witeguye yuko icyo ushobora guhura nacyo icyo ari cyo cyose kidashobora kugusubiza inyuma mu rugendo watangiye, ahubwo gishobora kukongerera imbaraga zo gukomeza. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Njya nkunda kubabwira ijambo ry'Imana rivuga ngo tukiri muri iyi si dufashe igihe mu ntambara. Abantu rero iyo bakiri mu ntambara ntabwo baba bakwiriye, ntibadamarara, ntibirara, ntibifata uko bashatse, ntibabaho ubuzima bwisanzuye bwose, kubera yuko baba bazi yuko umwanzi abahiga. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kubera yuko uryama utekereza utaha havumbuka ikibazo, aha byagenda bitya, aho umwanzi yahaturuka, bituma iyo abantu bakiri mu ntambara badasinzira uko babyumva, uko babishatse, ahubwo bahora bari maso, baryama baryamiye amajanja, baba basimburanwa, baba bari ku burinzi, kuko bazi neza yuko intambara ikiri yose. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Natwe rero nshuti z'umusaraba, twe gusinzira nk'abatekereza yuko twarangije urugendo, nk'abatekereza yuko twageze iyo tujya, nk'abatekereza yuko twageze aho turuhukira, ahubwo tujye turyama nk'abazi yuko tukiri mu ntambara, tugende nk'abazi yuko tukigenda tugongana n'umwanzi wacu, turye tuzi yuko ari uko bimeze, twambare dutekereze uko ari uko bimeze, twige dusoze amashuri tuzi ngo ni uko bimeze, tubone akazi dukore tuzi ngo turacyari mu ntambara. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen, amen. Urwego utugeraho urwo ari rwo rwose, tujye dutekereza yuko aho tugeze uko bimeze uko ariko kose, ariko tukiri mu nzira tutari twagera aho tujya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Amen, amen. Ibyo biturinda kwirara, biturinda kwifata uko abatari batangira urugendo bifata. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kandi kugira ngo dushobore kugira abantu tugendana nabo, dufatanya nabo urugendo, nuko nitwe tubaha umurongo, nitwe bigiraho, nitwe bareberaho, ni twebwe bamenyeraho abari mu rugendo uko bagenda, abari mu rugendo uko bitwara, abari mu rugendo uko bavuga, abari mu rugendo uko bambara, abari mu rugendo uko babaho. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Bene data, njya nkunda kubabwira ngo ibyo tureba mu isi bijye bitumenyesha iby'ijuru, iby'isi turimo tureba bijye bitwigisha kumenya iby'isi tujyamwo, kuko ijambo ry'Imana rigenda ribituyobora, ribitwereka. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Tujye turebera nko ku basirikare cyangwa abanyeshuri, ni abantu baba baciye ukubiri n'abandi, ushobora kumubona aho umubonye aho ariho hose ukamenya uwo ari we, kuko aba afite ikimuranga, aba afite ikimumenyekanisha uwo ari we. Ntushobora guhura n'umusirikare ngo uzamubaze uti mbese uri umusirikare, kuko agituruka hariya wamaze kumumenya kare. Ntushobora kureba umunyeshuri ngo umubaze utari ko uri umunyeshuri. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ndetse n'ishuri yiga aho bamaze kuribona, ubu rireba. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen. Abo ni abantu rero baba baciye ukubiri n'abandi iyo tubareba muri iyi si. Natwe dukwiye kuba turi abantu baciye ukubiri n'abandi kugira ngo abatureba batwigireho. Umuntu iyo agiye gutangira mu ishuri runaka agomba kuba yiteguye ibikoresho byaho byose, ku buryo niyo afite ama uniforme avanye ahandi ayo ntabarwa, amenya neza iyo ikigo agiye kwigamo, akaba ariyo ajya gushaka, akaba ariyo yambara, akaba ariyo matwara agenderamo, akaba aribwo buzima bamwe. Imana yacu ihimbazwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Bene data, dukwiye kuba abantu baciye ukubiri n'abandi, kuko dutandukanye n'abandi. Niba ibyo bikorwa mu maso yacu tubireba, kandi tukaba tudatekereza yuko dukwiye kuba mu buzima buciye ukubiri n'ubw'abandi, kandi natwe ibyaho twerekeje tubireba. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ariko se bene data, ubu dutekereza yuko niba abantu bashobora kubahiriza ibyabo ari abantu, Imana yo mu ijuru itubahiriza ibyo yavuze. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Reka nsenge dukomeze. Imana y'Isiraheli duhana umugisha. Haleluya. Nyaguhora ku ngoma, Imana y'abizera nkuru yera kandi ikiranuka iri hejuru y'isi n'ijuru, nguhaye icyubahiro cyose kuko nta yindi Imana imeze nkawe. Urera kandi urakiranuka, uraboneye kandi uratunganye, uri imbaraga z'abagutegereza, uri Imana idakoze isoni uwakwiringiye nk'umwami n'umukiza. Urabohora, urabatura, urarokora, ugakiza nyaguhora ku ngoma Imana. Niyo mpamvu byiringiro by'abizera, abo wagiriye neza, abo wahaye umugisha, ukabaha ubwenge, ukabaha imbaraga zo guhamya imbabazi zawe n'imbaraga zawe, byiringiro by'abizera tudacogora, tudacika intege, tutarambirwa, tutananizwa n'ibyo tunyuramo, tutagamburuzwa n'ibyo tunyuramo, tugikomeje guhamya ubwiza bwawe kuko twarakubonye na magingo ya turacyabona gukomera kwawe. Nyemerera bene data bose bakurikiye ijambo ryawe bahabwe umugisha kandi babone kugira neza kwawe. Umwuka wera w'imbaraga bazeho, ababohore buri muntu wese, buri ngoyi y'uburyo butandukanye zibacagagurikeho mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Ubwiza bwe butwikira ubugingo bwacu nyaguhora ku ngoma. Natwe abari hano, umwuka wera w'imbaraga manukire muri twe kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe, kuko ubwacu ntabwo twasobanura ijambo ryawe murengezi wanjye. Dukeneye imbaraga z'umwuka wera kugira ngo zisobanure ijambo ry'Imana Data. Ubuntu n'imbabazi zawe nibibane natwe. Icyo nangije ni imyuka ya kirogoya y'uburyo butandukanye, izo mbaraga ndazicagagura mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Iyo myuka y'abadayimoni ndayimenagura, imbaraga za Satani zirogoye ijambo ry'Imana ndazitwikisha ijambo ry'Uwiteka ryaka umuriro. Reka haturi hahinduke nk'umuriro waka, natwe ubwacu Uwiteka Imana nyiringabo, nk'uko wabivuze ngo uhindura abamarayika bawe umuyaga. Uwiteka Mana yacu, abagaragu bawe ukabahindura ibirimi by'umuriro. Reka tube nk'ibirimi by'umuriro muri aka kanya. Buri imbaraga z'abadayimoni zose zishye mu izina rya Yesu. Ubwiza bwawe butwikire buri muntu wese ukurikiye ijambo ry'Imana muri iki gitondo, kugira ngo ahabwe umugisha, akurwe mu ngoyi z'uburyo butandukanye, akurwe mu buretwa bw'abadayimoni buturuka hamwe cyangwa ahandi. Ubwiza bwawe budutwikire byiringiro by'abizera. Urakoze Imana dukorera hejuru y'isi n'ijuru. Ubuntu n'imbabazi zawe bane natwe mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Urakoze Yesu. Yesu ahimbazwe cyane bakundwa. Amen. Narimo kuvuga ku basirikare n'abanyeshuri. Yesu ahimbazwe cyane. Uburyo bagenda baciye ukubiri n'abandi, uburyo bagaragarira amaso ya buri wese ubabonye atagombye kubaza ngo uyu wowe urinde cyangwa ukora iki. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kandi mwibuke neza yuko nta bandi bantu runaka twigeze tugereranywaho, ahubwo twagereranyijwe ku basirikare. Turi abasirikare ba Kristo. Ngo nta waba yarandikiwe iki gisirikare ngo yishyire mu by'ubu bugingo abakinejeje uwamwandikiye icyo gisirikare. Yesu ashimwe cyane. Bene data rero dukwiye kuba turi abantu baciye ukubiri n'abandi, dukwiye kuba turi abantu batandukanye n'abandi, dukwiye kuba turi abantu bigirwaho, dukwiye kuba turi abantu bahesha abandi umugisha. Yesu ahimbazwe cyane. Niba abasirikare b'igihugu baberaho guhesha abo barinze umutekano, bakabahesha umutekano, tukiryamira bene data. Haleluya. Tukajya mu mariri yacu tukiryamira, ariko ingabo z'igihugu ntiziryama, polisi y'igihugu ntiryama. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose, kubera yuko bazi neza yuko bashinzwe umutekano w'abaturage. Ntabwo basinzira nkatwe, tujya mu mariri yacu tukarya, tukanywa, tugasinzira, bakarara bahagaze, bakarara bari maso, bakarara basimburanwa. Haleluya. Turababona ku mihanda iyo ducaho twirukanka dusiganwa n'amasaha dutaha mu mago yacu. Ariko bakundwa, mugira ngo bariya abantu bo ntabwo bagira amago, mugira ngo bariya abantu bo ntabwo bagira aho bataha, mugira ngo bo ntabwo bakabaye bafite aho baruhukira. Ariko bariyemeje, bamaze kwiyemeza bafata umwanzuro, baravuga batabandi ni baturage nibaryama twe tuzahagarara. Haleluya. Nibirirwa bagenda, tuba turi mu mamodoka, abandi bari ku mamoto, abandi bahagaze ku mihanda, inshuti z'umusaraba. Ariko bene data, muragira ngo iby'amaso yacu areba ntabwo bizadutsindisha imbere y'Imana. Haleluya. Umuntu agahagarara ku zuba, impamvu ni iyihe? Yafashe umwanzuro, ariyemeza, aravuga ati nzagakora, nzabarinda, nzababera amaso, nta mwanzi uzabageraho kuko narabyiyemeje. Yesu ahimbazwe cyane. Niyo mpamvu abafatiwe mu makosa bakoze ibinyuranye n'ibyo biyemeje gukora babihanirwa, bamwe bagasezererwa, bagakurwa kuri uwo murimo kuko banyuranyije n'ibyo bemeye. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Ariko bene data, Ndabasabye ngo mureke tube maso, twe kunyuranya n'ibyo twemeye, twe kunyuranya n'amategeko y'ijambo ry'Imana kandi ariryo twemeye kuyoborwa naryo. Imana yacu ihimbazwe cyane. Haleluya. Barabizi ngo habe mu mvura ntibaryama, tubacaho banyagirwa turi mu mamodoka, mwa bantu b'Imana mwe, turi mu mamodoka bahagaze, imvura ntibayitinya, izuba ntibaritinya. Impamvu ni iyihe? Barakora ibyo biyemeje. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Nta koroshyamo, nta kuvuga ngo noneho ngo bimeze bitya ngo reka tubyoroshye, ntibabyoroshya kuko itegeko ntiribyemera. Hari itegeko ritatwemerera koroshya ibintu, mwokagira Imana mwe. Yesu ahimbazwe cyane. Hari itegeko ritatwemerera, dukwiye kuba muri ayo mahame kuko igihe nikigera uwatwandikiye igisirikare nitugera imbere ye azajonjora. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo bamwe bazavuga ngo twarahanuye, twavugaga ubutumwa, twakoze ibi, ngo nababwire ngo nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe, ntabwo nigeze mbamenya. Haleluya. Iki gisirikare twinjiyemo gifite amahitamo, ntabwo kiyorera, kiza amahame ya gisirikare ayo ariyo. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose, kirayasobanukiwe. Nunyuranya nayo uzaba unyuranyije n'inshingano wiyemeje. Nugera imbere y'Imana izakubwira ngo sinigeze nkumenya, kuko wanyuranyije n'itegeko ry'igisirikare twinjiyemo mwene data. Yesu ahimbazwe cyane. Biradukwiye kugira ngo tube maso, tube maso, tube maso, Satani atagushuka, atakuriganya, atakubeshya. Haleluya. Dukwiye kuba turi abantu baciye ukubiri n'abandi, dukwiye kuba turi abantu bagaragaza itandukaniro n'abandi. Ntabwo dukwiye kuba turi abantu bivanga, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo icyatumye mbatandukanya n'abandi byari ukugira ngo mube abanjye. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Icyatumye dutandukana n'abandi ni ukugira ngo tugaragaze Imana, twerekane kugira neza kw'Imana, twerekane amahame y'ijambo ry'Imana, twerekane imyitwarire y'abantu b'Imana, tugaragaze imvugo z'abantu b'Imana. Haleluya. Mwene data, niba utagaragaza imvugo y'abantu b'Imana aho uri ntabwo uri uw'Imana. Niba utagaragaza imyitwarire y'abantu b'Imana ntabwo uri uwayo. Haleluya. Niba udaciye ukubiri n'abandi ntabwo uri uw'Imana. Kabone nubwo waba ubivuga, nubwo waba ubikora, nubwo waba uvuga ubutumwa, nubwo waba usenga, ariko ingeso zawe zikanyurana n'iz'ijambo ry'Imana ridushakaho. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Hari uko Imana idushaka abakundwa. Imana Isiraheli duhana umugisha. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yeremiya 8 umurongo wa 23, ari nawo wa nyuma. Imana iduhana umugisha. Reka dusome bakundwa. Yesu ashimwe cyane. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yeremiya aririra ibyago bizaba i Yerusalemu. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo Yeremiya aririra ibyago bizaba i Yerusalemu. Turabizi uko i Yerusalemu hari ahantu Uwiteka, hari urusengero rw'Imana, hari ahantu haba abantu b'Imana basenga Imana. Yesu ashimwe cyane. Ariko bene data, aha hantu ko hari ah'Imana, aha hantu ko hari inzu y'Imana, aha hantu ko hari abatambyi, hari abakozi b'Imana, ni iyihe mpamvu byageze igihe hakemera yuko bikemerwa, Imana ikabyemera yuko haba ibyago? Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Abantu bari bamaze kwirara, barirara bibagirwa baribo, barirara bibagirwa ko ari abasirikare, barirara bibagirwa yuko aribo bagaragaza ishusho y'Imana, barirara bibagirwa yuko ari abanyamuhamagaro. Yesu ahimbazwe cyane. Bene data, dukwiye kuzirikana cyangwa kumenya neza no kwibuka yuko twebwe turi abanyamuhamagaro. Yesu ahimbazwe cyane. Ariko abantu b'Imana, tuzabona abanyamashuri dushake kwitwara nk'abanyamashuri, tubone abanyamafaranga dushake kwitwara nk'abanyamafaranga, tubone abanyamwaga dushake kuba abanyamwaga, tubone abatukanye dushake gutukana nkabo, tubone abo tubonanye mu ngeso zabo zose dushake kuba nkabo. Ariko reka mbabwire ngo ntabwo turi nk'abandi. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Turi abanyamuhamagaro, dukwiye kugaragaza umuhamagaro twahamagariwe n'Imana. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Yerusalemu ngo Yeremiya araharirira kubera yuko hagiye kuba ibyago, kubera yuko babaye nk'abandi, kubera yuko basa nk'abandi, kubera yuko batagifite itandukaniro n'abandi. Haleluya. Bituma haba ibyago. Imana yacu ihimbazwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Bene data, rimwe na rimwe ibyago bigenda biza ku bantu b'Imana, ibyago bigenda biza ku nzu y'Imana, ibyago bigenda biza bituzamo akenshi biturutse kuri twebwe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ibyago bigiye biza ku nzu y'Imana, ibyago bigiye, igisuzuguriro kije ku nzu y'Uwiteka, ariko ndababwiza ukuri ngo ahanini biturutse ku bantu b'Imana, kuko batagaragaje icyo bari bo, icyo bari cyo. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen, amen. Ariko biradukwiye kugira ngo twemere kuba abasirikare. Reka gushaka kwiyoberanya ngo wambare nk'abandi, ambara inifomo ya gisirikare kuko waracyemeye ukinjiramo. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Kuki utemera kugaragaza icyo uri cyo? Niba waremeye kuba umusirikare, ambara inifomo ya gisirikare. Niba waremeye kuba umusirikare, gendera ku mahame ya gisirikare. Niba waremeye kuba umusirikare, emera kurara amajoro, emera kuba umurinzi, emera kuba maso, emera. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Kuko waremeye urinjira, emera ugendere kuri ayo mahame, kuko nutemera kuba muri ayo mahame, uwakikwandikiye ntazabikwemerera. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen. Haleluya. Amen. Abantu b'Imana ngo haduka ibyago, Yerusalemu hagiye kuza ibyago. Ibi byago byari bizanywe n'abantu batagishaka kugaragaza abo ari bo. Haleluya. Amen, amen. Bashaka kuvuga nk'abandi, barashaka kubaho nk'abandi, barashaka kwitwara nk'abandi, barashaka. Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo icyatumye batandukanya n'abandi ngo byari ukugira ngo mube abanjye. Nshuti y'umusaraba, igituma ubu w'Imana ni uko uba utandukanye n'abandi, ni uko uba ugendera mu mahame y'abantu b'Imana, ni uko uba ugendera mu mahame y'ijambo ry'Imana. Ariko niba utagendera mu mahame y'ijambo ry'Imana, mwene data, ntabwo uri uw'Imana. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Abantu b'abarokore bihaye ubuhamya bwo kuvuga ngo se wamubwira uti ariko mwene data ntabwo ari uko wari ukwiye kumeza. Kanaka se ko abikora, si umukozi w'Imana, si umuntu ukomeye, si uyu n'uyu, si uyu n'uyu. Reka nkubwire ngo iryo zina ntabwo uzarirengana aho ngaho. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Izina rizasigara hano. Haleluya. Amen. Icyo uzagendana nacyo ni kimwe gusa, ni uko waba uri mu mahame y'icyo wahamagariwe cyangwa icyo wemeye, nicyo uzaserukana imbere y'uwo wiyandikishijeho kuba umusirikare. Ariko niba wariyise izina rya gisirikare ukigumira mu busivili, uzahava azakubwira ngo ntabwo nigeze nkumenya, sinakumenye. Imana yacu ihimbazwe cyane. Amen, amen. Mu basirikare sinakubonye, mu barara amajoro ntiwari uhari, mu bambaye umwambaro wa gisirikare sinkunzimo, mu bafite intwaro ntuhari. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Amen. Mu bubahiriza amategeko y'igisirikare sinkunzimo, mu bari mu myiyereko yacyo sinigeze nkubona. Reka mbabwire bene data. Haleluya. Amen. Nimureke kwiha amahoro yo muri iyi si, kuko ibihembo dukora si iby'iyi si, tuyirimo ariko si iyacu. Hallelujah. Haleluya. Amen. Tuyituyemo ariko ntabwo tuzayiramiramwo, nta nubwo igisirikare twiyandikishijemo ari icy'iyi si. Yesu aduhana umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana. 23. Ye baba we, icyampa umutwe wanjye ukabamo iriba ry'amazi. Yeremiya ararira bene data ati ye baba we. Haleluya. Amen. Kuko ari we wari ufite amaso, yari afite amaso areba ibigiye kuba i Yerusalemu, ngo ararira. Yari afite amaso, Yeremiya niwe wari usigaranye amaso. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Ab'i Yerusalemu batabona, batumvira iva, batumvira izima, bari mu runiha, ntekareka ntacyo bumva, bari mu rutumva ingoma. Yeremiya ngo arabibona, arataka, aravuga ngo ye baba we, icyampa uyu mutwe wanjye ukabiriba. N'amaso yanjye akaba isoko y'amarira. N'amaso yanjye akaba isoko y'amarira. Kugira ngo ndire. Kugira ngo ndire bene data. Haleluya. Ku manywa na nijoro ndirire abantu banjye bishwe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen, amen. Ngo aravuga Yeremiya ati icyampa uyu mutwe wanjye ukabiriba, icyampa amaso yanjye akaba isoko y'amarira, Kugira ngo ndire, kugira ngo mboroge, kugira ngo ndirire abantu banjye bose. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, kuko amen. Bagiye gushira, bagiye kurimburwa, bagiye kugwa mu byo bakoze, kandi nubwo ntibabizi. Imana yacu ihimbazwe cyane. Amen. Ariko bene data, abantu b'Imana, bantu bagifite amaso areba, bantu mufite amatwi yumva, dukwiye kuba nka Yeremiya muri iki gihe, tugasaba Imana ngo imitwe yacu ibe nk'amariba, amaso yacu abe amasoko y'amarira, kugira ngo turire, kuko turi mu gihe gikomeye, turi mu gihe kitoroshye, turi mu gihe abantu bashaka kumera nk'abandi. Bene data, abakozi b'Imana babaye nk'abandi, abavugabutumwa babaye nk'abandi, abahanuzi babaye nk'abapfumu. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Imana iturengere. Birakwiye kugira ngo dusabe nk'iri sengesho rya Yeremiya. Aravuga ngo icyampa umutwe wanjye ukaba nk'iriba, icyampa amaso yanjye akaba isoko y'amarira, kugira ngo ndire. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Turi mu gihe kitari icyo kuryama, bene data, turi mu gihe dukwiye kuririra abacu. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Turi mu gihe dukwiye kurira, ntabwo turi mu gihe cyo kuba mu mudendezo, twishime, tudamarare, turye, tunywe, twambare neza, tube mu mazu yacu, tugendere mu mamodoka, umunezero ube wose. Ntabwo ari cyo gihe, bene data. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Turi mu gihe gikomeye cyo kurira, turi mu gihe cyo kurira abantu b'Imana. Imana yacu ihimbazwe cyane. Amen, amen. Turi mu gihe ukwiriye gutekereza yuko niba hari icyo ubona, amaso yawe akwiye kuba isoko y'amarira. Haleluya. Amen. Mu mwanya wo kuyarimbisha, mwakagira Imana mwe. Haleluya. Amen. Mu mwanya wo kwigira neza, wo kwirimbisha, oya, biradukwiye kurira, kurira kugira ngo itorero ry'Imana rigarure icyubahiro, kurira kugira ngo abakozi b'Imana bagarure icyubahiro, kurira kugira ngo izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Muradamarara se, mudamarariye he? Harahari? Ntahahari. Kabone nubwo iki gihe cy'ibitotsi bibi cyakubeshya ukuva ukwiye gusinzira, cyakubeshya ukaba uzi ngo ufite imodoka, mfite inzu yanjye, mfite imodoka, mfite. Reka mbabwire bene data, ntabwo iki gihe ari igihe cyo guhamya, ni igihe cyo kurira. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kugira ngo izina ry'Imana yacu rigarure icyubahiro, itorero ry'Imana ryongere rigire agaciro karyo nk'itorero, ryongere ryubahwe. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ibi byago by'i Yerusalemu, bene data, ntabwo dukwiye kubidamarariramo. Imana yacu iduhana umugisha. Tugiye gukomereza nanone muri icyo gitabo cya Yeremiya ibice 9. Imana y'isi n'ijuru iduhana umugisha. Ni ku murongo wa mbere. Bene data, tube maso, nshuti z'umusaraba. Ibice 9 umurongo wa mbere. Icyampa nkagira icumbi ry'abagenzi mu butayu. Icyampa nkagira icumbi ry'abagenzi mu butayu, kugira ngo nsige abantu banjye njye kure yabo. Kugira ngo nshobore gusiga abantu banjye njye kure yabo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ariko Mana yanjye, bene data, ariko ubu wowe ntabwo wakwifuza uti icyampa nkaba mfite iryo cumbi, icyampa nkagira icumbi ry'abantu bari mu butayu. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Nkabona uko siga abanjye, nkabona uko ndirira Imana, nkabona uko mba hafi n'Imana. Haleluya. Amen. Iyo tucyumva amajwi y'ibidukikije, iyo tukiri hagati y'abacu, ntabwo ubasha kugirana ubumwe n'Imana cyangwa ubusabane n'Imana. Niyo mpamvu ubona igihe kigera tukagerageza kwigira hirya y'ibyacu n'abacu, kugira ngo dushobore guhura n'Imana, kugira ngo dushobore kumva ijwi ry'Imana. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Bene data, iki ni igihe cyo kuba maso, cyo gukanguka. Iki ni igihe cyo gufata umwanya, cyo kugira umwiherero. Iki ni igihe cyo kugira ibyo dusiga n'ibyo twanga, kugira ngo dushobore kugirana ubumwe n'Imana, kugirana ubusabane n'Imana yacu. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Kuko bose ari abasambanyi Ariko n'iteraniro ry'abariganya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ngo kuko aba bantu bose babaye abasambanyi, mwoka byaramwe. Ariko Mana yanjye, ubu twibagiwe yuko tukiri mu rugendo, twibagiwe yuko tukiri mu nzira, tutari twagera aho tujya. Haleluya. Amen. Mwene data, niba utangiye gukebereza mu bintu runaka, uratekereza yuko urugendo ukirurangije? Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Niba utangiye kugira ibyo urarikira uri mu rugendo, ukaba ushaka kumera nk'akana k'umuturanyi wawe, ukaba ushaka kumera nk'uyu n'uyu, mwene data, uratekereza ko uru rugendo uzarurangiza? Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Bose ngo babaye abasambanyi, ntabwo bamenye yuko bari mu rugendo, barabyibagiwe. Haleluya. Amen. Ariko bene data, dukwiye kubyibuka. Nimwongere twongere dukanguke, twongere tube maso, twongere twambara imbaraga, twongere dusubiremo intege. Haleluya. Bafora ururimi rwabo nk'umuheto, Bafora ururimi rwabo nk'umuheto, rukarekura ibinyoma. Rukarekura ibinyoma. Mwokagira Imana mwe. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ngo barabyibagiwe yuko bari mu butayu, barabyibagiwe yuko bakiri mu nzira, barabyibagiwe, bamera nk'abandi, barabyibagiwe, baravuga nk'abandi, barakora nk'abandi. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Bibagiwe yuko ari abantu baciye ukubiri n'abandi. Haleluya. Amen. Nabahaye urugero rw'abasirikare n'abanyeshuri. Abo ni abantu bagira amategeko ngenderwaho. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Batagira ubuzima bumeze nk'ubw'abandi bantu basanzwe. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen. Bagira imyambaro yabo, bagira imivugire yabo, bagira imyitwarire yabo, bagira amategeko ngenderwaho. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Iyo banyuranyije n'amategeko abagenga, barasezererwa. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Ngo ariko aba bantu b'Imana, impamvu Yeremiya yabaririye, nabo ngo binjiye mu busambanyi, bafora ururimi rwabo nk'imiheto, barekura ibinyoma, bararasa. Ariko Mana isumba ijuru n'isi. Yo, Yesu. Yemwe bakozi b'Imana, nshuti z'umusaraba, bene data, turacyari mu butayu. Mwokagira Imana mwe. Indimi zacu nimureke tuzikomeze. Komeza ururimi rwawe, reka kurufora. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Komeza kumenya neza yuko ukwiye kuba ufite umwambaro utandukanye n'uw'abandi, uri umusirikare. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ngo bafora indimi zabo, bakarasa, bakavuga ibinyoma, bakabeshya nk'abandi, bagakora ibyangwa n'Uwiteka nk'abandi bose. Yo, Yesu. Ya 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 ya, Imana itubabarire. Bagumirije gukomera mu gihugu, ariko si ukuri. Bahumirije gukomera mu gihugu, ngo ariko uko gukomera ntabwo ari ukuri. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ubikomeyeho, ubyikomerejemo, ubyambariyemo imbaraga, ntushaka nuko bihinduka, ntushaka nuko bicuyuka, ubyihambiriyeho. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ariko reka nkubwire ngo si ukuri, ntabwo ari ibyo ubikubwiye, ni ijambo ry'Imana. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Iyi ni Bibiliya dusoma, mwene data, ni Bibiliya turimo gusoma. Niba uyifite nawe uyisome. Ngo nubwo tubyihambiriyeho, nubwo ubyihumiririjemo, nubwo ubyihambiririyemo, nubwo udashaka ko bihinduka, izo ndimi tuziforera kugira ngo dupfundikanye, ariko tubone tugeze ku rwego rwa kanaka. Oya, wenda mbeshye, reka mbeshye, ndaza no kwihana. Aha bene data. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo ibintu ntabwo ari ukuri, nta kuri kubirimo. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen, amen. Urabihambirira ubusa, kabone naho byakugaragariza yuko wabigezeho nuko wabigezemo, ariko ibyo bintu urimo ni ikinyoma, ntabwo ari ukuri. Haleluya. Amen, amen. Bagumirije gukomera mu gihugu, ariko si ukuri kubakomeje. Ntabwo ari ukuri kubakomeje. Kuko bava mu cyaha bakajya mu kindi. Ariko Mana yanjye, ngo bahumirije kwikomereza mu gihugu, ngo ariko muri uko gukomera ntabwo ari ukuri. Niyo mpamvu uva mu cyaha ukinjira mu kindi. Yesu ashimwe cyane. Amen. Utangiriye kuri kimwe kikwijije mu kindi, utangiye ubeshya, urongeye urasambanye, urongeye uribye, urongeye ntabwo uzabivamo kuko wambaye umwambaro uciye ukubiri n'inzira wanyuzemo. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose bakundwa. Amen, amen. Kandi ntibanzi, niko Uwiteka avuga. Kandi ntabwo impamvu ibatera, ntabwo bazi Imana. Reka nkubwire ngo ikibigukoresha, ntabwo wigeze umenya gukomera kw'Imana, mwene data, ntabwo wamenye imbaraga z'Imana. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Iyo uza kuzimenya, ntabwo uba warifuje gukomera nk'abantu. Haleluya. Amen. Kuko gukomera kw'Imana nuko abantu ni ibintu bibiri biratandukanye. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen. Haleluya. Amen. Gatatu, umuntu wese muri mwe ajye yirinda umuturanyi we, kandi ntimukiringire uwo muva inda imwe, kuko abavandimwe bazahemukirana rwose. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Umuntu wese, wowe ubwawe ukwiye kwirinda. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo tujye twigana Imana nk'abana bakundwa, ariko muri iki gihe abantu biganya abandi. Kanaka avuga atya, ubwo uko pasiteri abwirije, undi yahaguruka agatangira kuvugira mu ijwi yavugiragamo, akoresha amagambo yakoreshaga. Niwigana abandi, Imana izagukoresha igihe kiwowe. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ko shimye wigana iby'abandi, ibyawe uzabihabwa ryari? Twigana Imana, ntabwo turaba kwigana abantu, turaba kwigana Imana. Haleluya. Amen. Narababwiye ngo twebwe tuberaho gufashanya, turafashanya, mfasha ngufashe. Haleluya. Amen. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen, amen. Ngo n'abavandimwe ubwabo bazahemukirana rwose. Ni nkaswe abandi ubona bubonye urigana, babonye kanaka, amavuta ya kanaka. Mba amavuta ya kanaka uza ari ayahe? Uyabwiwe n'iki? Washatse ayawe, Imana ko ari iyawe nawe washatse ayawe, kuki wigana ya kanaka? Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Hanyuma mugahura, mugatyazanya, mugafashanya. Niba ukoresha ya kanaka, wowe uzamufashisha iki? Ko wafashijwe naye, wazafashwa n'iki? Kukorera muye ukaba udashaka yawe, we ninde uzamufasha? We ko yagufashirije muye mavuta, ukaba udashaka yawe, uri muye, Wazafashwa nande? Imana y'abizera ihabwa icyubahiro cyose. Amen. Bazahemukirana rwose, kandi umuturanyi wese azajya asebanya, umuntu wese azashuka umuturanyi we, kandi ntibazavuga ukuri. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Abo ushaka kwigana bashobora kuba barimo abanyabinyoma, abo ushaka kwigana bashobora kuba barimo abanyanzangano, abo ushaka kwigana bashobora kuba barimo abanyeshyari. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo twigane Imana nk'abana bakundwa. None wowe urashaka kwigana abantu wakabyarawe. Iyo vayo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Abo barimo abashukanyi, barimo abadashaka kujya kuva aho uri ngo wigire imbere, kandi barimo abapfumu barashaka kukuragurira ngo ugume aho ngaho. Shaka Imana niba afite amavuta kanaka, afite amavuta. Haleluya. Amen. Aya nagusunikire kugira ngo ugere mu yawe. Nawe igihe nikigera umufashisha yawe. Ukuri. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Amen, amen. Kandi n'ababemerera kuba mu yabo iteka nabo ntabwo nzi ibyo baba barimo. Imana yacu ishimwe cyane. Amen. Bamenyereje ururimi rwabo kuvuga ibinyoma. Bamenyereje ururimi rwabo kuvuga ibinyoma. Bahora birushya bakora ibibi. Bahora birushya bakora ibibi. Bamenyereje ururimi rwabo kuvuga ibinyoma, bibatera guhora bishuka, bavuga ibibi, bakora ibyangwa n'amaso y'Imana. Imana yacu ihabwe icyubahiro cyose. Amen. Ariko bene data, ubu muratekereza yuko bitadukwiye kugira ngo turi mu gihe cyo kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, tukayoborwa n'ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Iri gufashije ukarifashisha abandi, nawe abandi bafashijwe bakagufasha, bagafasha n'abandi. Imana yacu ihabwe icyubahiro cyose. Amen, amen. Tuve mu binyoma bya Satani. Urugo rwawe urutuje mu buriganya. Urugo rwawe warutuje mu buriganya, mwene data. Imana y'Isiraheli ihimbazwe cyane. Amen. Nubwo ureba wabyise gukomera, warabeshye, uriba. Urariganya, urarundanya, wubaka amazu akomeye, ugura imodoka zikomeye, ugenda ingendo zinyuranye, yewe uramamaye nibyo koko, ariko rushinze ku buriganya. Haleluya. Amen. Urugo rwubakiye ku buriganya, umugore wamushakiye mu buriganya, abantu babyariye mu buriganya, ubabyariye mu bujura. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ubabyariye mu bwicanyi, ubabyariye mu bugome, ubabyariye mu ishyari. Urugo warushinze ku buriganya, uzakizwa n'iki mwene data? Uburiganya nibwo butuma banga kumenya. Uburiganya nibwo bubatera kwanga kumenya, ntabwo ari ikindi, kuko urashaka kwiba, urashaka gusambana, urashaka kujya mu butinganyi, urashaka kujya mu bujura, urashaka kwiba. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ntabwo ushaka kumenya ukuri. Si uko utabizi yuko ukuri guhari, ahubwo dayimoni ukurimwo ntakwemerera, kandi ugishaka kwiba, kandi ugishaka gukora ibyangwa n'amaso y'Imana, kandi ugishaka kuriganya, urabyirengagiza ariko urabizi. Ariko umenye neza yuko cya gisirikare wandikiwe, uwakikwandikiye we ntabwo abyirengagije, ari maso. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Maneko zikuriho, ibyo mujya mwicara nabyo mubizi, zibariho, ntabwo ziri kure yanyu, zirabacunga. Maneko ziri hafi yanyu aho ngaho. Imana yacu ihabwe icyubahiro cyose. Amen. Ndavuga maneko z'ijuru. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Bakuriho. Niko Uwiteka avuga. Niko Uwiteka Imana ya Isiraheli bivuga. Nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo avuga atya ati: Nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo avuga atya ati: Dore nzabashongesha mbagerageze. Nzabashongesha mbagerageze. Ukundi nagira abantu banjye ni ukuhe? Ukundi nagira aba bantu banjye bananiranye ni ukuhe? Mwokagira Imana mwe, ukundi nabagirira ni ukuhe? Ko nabagerageje nkabagirira neza, ko nabagerageje nkabaha ubugingo, ibyo bakaba batabyemeye, ukundi nabagenza ni ukuhe? Yesu ahimbazwe cyane. Uwiteka icyo nicyo ashigaje kugukorera. Niba wumva utemera kuba mu mahame y'igisirikare winjiyemo, icyo nicyo gisigaye kugukorerwa, ni ukugushongesha ukageragezwa, kuko ngo nta kindi Uwiteka afite ubu yagukorera. Ururimi rwabo ni nk'umwambi wicana. Ururimi rwabo ni nk'umwambi wicana. Ruvuga iby'uburiganya. Ruvuga iby'uburiganya, nta kuri kubabamo. Umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we. Umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we. Mwumva ubwo buriganya bwanyu. Ku rurimi. Ku rurimi, umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we, ariko ku rurimi. Ariko Banyarwanda bene data, ariko mu mutima we amuciriye igico. Ariko mu mutima we amuciriye igico. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we, ariko mu mutima we amugambanira, ariko mu mutima we yamuteza abari bumwice, ariko mu mutima we atamwifuriza amahoro. Ariko Mana yanjye, ariko Mana yanjye, ariko bantu bizeye Yesu, namwe murimo koko? Ariko Mana isumba ijuru n'isi, ubu se ndabaza ngo murimo? Iri jambo ry'Imana riravuga bari hanze yaryo koko? Riravuga batari binjira muri Kristo. Bakundwa bene data bakurikiye ijambo ry'Imana, muratekereza ko iri jambo ry'Imana rivuga abakiri hanze batari baza? Umuntu wese muri mwe cyangwa muri twe mwokabyaramo, Yesu ahimbazwe cyane, ngo avugane amahoro na mugenzi we, ngo ariko mu mutima we amucira igico. Murava gusenga, muraganira, muravuga umuvugabutumwa ukuntu yigishije neza, ijambo ry'Imana ukuntu ryagenze neza, murajya inama y'ukuntu muzasenga. Ariko Mana yanjye, Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Ariko uwo muvugana urimo kumucira igicu, uwo muvugana wamugambaniye, uwo muvugana mwene data. Ariko Mana isumba ijuru n'isi, Imana itubabarire bakundwa. Yesu ahimbazwe cyane. Uwo muvugana ntabwo ari byo ufite mu mutima. Haleluya. Wamaze kumucira igico kare, wamaze kumugambanira. Aratandukana nawe, ijosi barigobanure. Najya ngira agahinda iyo turimo kureba ibyabaye muri iki gihugu, insengero zashiriyemo abana. Ariko Yesu we, ariko Mana yanjye, Imana ifite agahinda bakundwa. Reka mbabwize ukuri, Imana ya Isiraheli ifite agahinda k'abantu bayo, k'abantu bambaye umwambaro ntibabe icyo bambariye umwambaro. Yesu ashimwe cyane. Amen. Abapasiteri bahagaze babireba, babahagaze imbere, bababwirije, babigishije, ariko baciye ibico, bagaca amajosi. Ha! Ariko Uwiteka we, bakundwa bene data, twafashe mikoro twavuze, ariko twaciye n'ibico. Wayoboye inzira, wabwiye abantu ko bakwiye kwihana, ariko wateguye n'abaca amajosi ariko Mana yanjye, Imana itubabarire cyane. Uwa munani. Yo Yesu umwana w'Imana w'ikinege, mbese ibyo sinzabibahanira? Mbese ibyo bakundwa, ntabwo ibyo nzabibahanira? Uwo ni Uwiteka Imana ibivuga. Ariko ubwo uratekereza yuko wahagaze ku gatuti ukavuga ubutumwa bwiza, ukabwiriza abantu ijambo ry'Imana, ukabihanisha, ukabapfukamisha, ukabarambikaho ibiganza, ukabasengera, ukabatuza Kirisito ko ari umwami, umunsi umwe, uwundi ukabapfukamisha, ukabatema, ukabacagagura amajosi, ukabahenangura, ukabakorera ibyamfura mbi. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Uwundi munsi urabapfukamisha, urabasengeye, urababwirije, uwundi babafatiye mu nsengero mwasambanye. Ariko Mana yanjye, Yesu we, Imana itubabarire cyane bakundwa, niba mubishaka. Ariko niba mubishaka, Imana ibababarire, kuko Imana yacu ntifata ku ngufu. Yo Yesu mwana, mbese niko Uwiteka abaza. Niko Uwiteka bibaza atyo. Mbese ubwoko nk'ubwo umutima wanjye ntiwabuhora ibyo? Mbese ubwoko nk'ubwo umutima wanjye ntiwabuhora ibyo? Ni Uwiteka ubibaza. Umutima w'Uwiteka ntabwo wabahora ibyo. Utekereza uko utazabibahora? Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Bene data, mutekereze yuko hari uguhorwa ibyo twakoze n'ibyo twavuze n'ibyo twise tutari byo. Imana y'Isiraheli duhana umugisha. Byiringiro by'abizera, Imana y'agakiza kanjye yera kandi ikiranuka, iri hejuru y'isi n'ijuru, nguhaye icyubahiro cyose, kuko wera kandi ukiranuka, uraboneye kandi uratunganye, uri intwari y'inyamaboko, uri Imana igendana n'ababyemera, uri Imana ikorana n'ababishaka, uri Imana ibana natwe twabyemeye. Uwiteka Imana nyiringabo, ababyemeye, byiringiro by'abizera, reka bashobozwe nawe, bambike imbaraga, barinde gucogora, barinde gucika intege, barinde kunamuka no kugamburura, mu izina rya Yesu, kuko bemeye kugendana nawe murengezi wanjye. Natwe ubane natwe, mwungeri w'amahanga, ubane n'abanyarwanda bose bakurikiye ijambo ryawe, n'abanyamahanga n'abantu batandukanye. Ukuboko kwawe kubane natwe muri byose, uduhane umugisha n'abakwiringira nk'umwami n'umukiza. Urakoze soko y'ubugingo. Ni mu izina rya Kirisitu umwami wacu dusenze. Urakoze byiringiro by'abizera. Oh, Yesu. Amen.